yabishije imodoka bahise bafungura umuryango w'imodoka bamukururiramo n'umudamu yes barakiserera bamuvanye hanze bamushyira mu ihangu saa 10 bamukuye hanze bamutereka imodoka kumanywa ihangu saa 10 umudamu baramujyana bahita bahera ku mpeta urumva wenda n'umudamu babonye yambaye impeta ya zahabu afite n'agashene ka zahabu zabisigaye iri henze batwara impeta nka zingahe batwara shenete bamwambura isakoshi bamena hasi batwara ibishoboka barangije bafatira icyuma bati ohereza vanamo password vanamo password uhereze kuri mamo n'utwaye turi kuri mamo baragira barakora mucakaje basa bati jya no kuri konte wishyire kuri telefone kandi ubyo iyo byanze bahita bakujomba bamujombaga akantu kakuma bakajomba baginjiza toto byaragiye kugera muri miliyoni 5 na ahita nkurura gutya amaze kunkurura ahita avuga umugenzi wari wicaye imbere ahita atangira kurwana akaboko kandi nanone nayo nkomeza mfashe telefone ndavuga nanone mpita nshaka akaboko ku modoka gutya numva ariko ukuntu ndirwanya imodoka iri kugenda ariko nabwo iri kugenda yihuta nabwo iri kugenda yihuta mpita nshaka akaboko ku modoka gutya nanone mpita mvuze induru ngo guys ukuntu numvishe muri ako kanya ukuntu numvishe muri ako kanya muri uwo mwanya ndetse numva ndi atajya abantu n'ofendi kandi nese nse mfata ku modoka ndavuga induru baranyishe numvishe ndi muri filime za kera mbura umuntu n'umwe uza kuntabara ndavuze induru wa muntu ahita aza andya inzara atonje vu montre si niba muri kubibona ahangaha ngaho ufasha ahubwo andya inzara nyine ari kunkuraho nari nanze kurekura nkomeza ndivuze inzara abose nsikeri ntabwo wana nifite nari kuvuga tumva iyo mfite ukuboko ka gatatu niko ndi gukubita ingumi popopo uri kumva nari kwindi kwi numvishe imbaraga muri ako kanya ariko mbura umuntu ufasha uri kumva tibabuwe mani barira kankureke ako kanya mugenzi wari ufashe uruhangonyo igifite imbaraga igihungahunga wakiri ifata akaboko agiye kumvura agiye kumvura tuva abantu n'abicanyi reka ndikurishye nese ndekura gutya agahinda kamwishe agahinda afite buriya ni kenshi kuko nta narababwiye nta mubyeyi ubyara ngo yifuze kurumbya nubwo ko rwose hari possibility z'uko n'ababyeyi nabo basigaye ari abajura nabyo rubizi uyu munsi dukoze umusako abana twasanga bari kunywera mugo muri karitsiye za Rwampara abo twasanga bari kunywera inzoga muri karitsiye za Kimironko abo twasanga baryamye bari gusambana muri karitsiye za Nyakabanda aya masaha ya guhera mu itorero kugeza aya masaha ni benshi ibyo banywa ibyo bakoresha babikuraho niba batabanza kwiba abana b'abasore uri guhura nabo uturutse za Kanombe kugera Nyamirambo ugasanga umuhanda wuzuye abana imyaka 18-21 bagenda badandabirana bafite bya bicupa bihenze mu ntoki nigeze kubikubwira ibyo bintu ntaya mafaranga bayakura he niba turi kuvuga tuti akazi karabuze ubuzima burakomeye ntariko Sabin abajeni hano hanze bafite amafaranga singaba hanyuma rero hari ikintu umuvugizi wa Ribu yavuze giteye ubwoba bari bafite ba girlfriend basangira none se ari amafaranga wayatunguka yarya wenyine nshaka niyo nyine muri ubwo buryo cyangwa gafite girlfriend bafatanya kwiba muri ubwo buryo ntabwo uzi ko yari afite ba girlfriend bafatanya kwiba yego akaba ari washyira muri deal akavuga ati uzamuzubaza gutya akaba ari mukobwa bagenda cyangwa se uzamuzana gusuri uzamuzana gusuri burya rero yego impamba itakugeza Kigali wirira ku Ruyenzi yego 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 giti amafaranga atakubaka inzu uyubakisha umubiri cyane ni ngombwa ni muri Step Town Supermarket ku Ruyenzi siho bibera se Yes, reka nsuze kandi nkwifurize ibihe byiza kuri Kisimbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko ahuri mu bice binyuranye by'isi ubuzima bumeze neza cyane niba utameze neza ndagukomeza ndakubwira yuko isi tubamo niko bigenda uyu munsi biba ari byiza ejo bikaba bibi uyu munsi biba ari bibi cyane wihebye utabona inzira y'ubuzima ejo bikaba byiza kubera imana hamwe na Isimbi Pictures twebwe twibereye kuri Hotel Galaxy niho tujye gukorera ikiganiro na TK Cosmetics na TK Shop uyu munsi tugiye kuganira ariko mbere ko dukora ikiganiro ndakubwira yuko twebwe turafotora neza cyane sibyo ikibazo cyawe nani se ntugishyire mu hano twebwe turafotora neza cyane udukeneye mu birori byawe wani se mukuremo udukeneye mu birori byawe uduhamagara kuri 0 7 8 2 gatatu gatanu icumi gatatu rimwe iyo niyo nimero mu buryo bworoshye
ushobora kutugeraho tukavugana mu buryo buri simple cyane tukagukorera akazi bavuga ikibazo cyawe muniganye ijambo kuki muniganye ijambo n'abavuga ikibazo cyawe nago nateza ni seti abantu hano hanze hari abantu bari kureba ikiganiro reka ni kumuteza abantu arize tushobora gusanga ari kuri ya liste yababajura oya eh nta mwana wacu wakwiba eh nta mwana hakonyima ngo riba fresher ahagaze nibuka ko no bahagaze ni Fred no dodo baza bambaye batyo aho kusabwa nti gusa neza wiba mane utavunika urya amafaranga mane ugaza kijaro kafata gutya mu ijosi ugahita umukuramo impeta isa yavunikiye ukamuvizira nimugoroba pya gatonga ni sete bazamuniga ni nkare bamutwarekana usije ngo ahataha ni haba muviziri ataha kuri kaburimbo moti parika ku gipanga eh waba wikoreye miliyoni 10 ku mugongo uka eh ahubwo tangira umuteza abandi bamenye ahubwo jya yisiga mu biro 10 nesha asiga kinzi nakiriye TK benshi muramukunda numudamu w'umurwiyemeza mirimo akaba mu social media influencer kizi telefone uwo muntu umukupe umubwire ko turi mu kiganiro namukupye rwose namukupye namukupye reka mwandikire na message mugende yego ni message none yagize anniversaire ujye gutumuririmbira happy birthday azava ku ishuri abona ka ku ishuri kera none arahari yego bari kuwanja kiri mu ishuri numvaga arahari rwose nunu mama arimo arakureba ku busabe bwanje n'Imana muri iki gisibo turashaka kwifuriza anniversaire nziza hano ku Isimbi TV abantu barakuzi natwe turayikwifuriza sibyo ngo amazi hafi by'umweru biravute ubuse oya nubwa mbere nyine nkwakiriye kandi nunu akwiye ibyo oya nubwa mbere nkwakiriye kuva kuri anniversaire ejo bundi nunu akwiye ugiye koreza kuri momo narewaga nyine ko ari momo yani seti ngaho yimwifuriza ndamwifuza ku byose nayimubwira ndavuze ngo umunsi mwiza w'amavuko nuno mwiza itariki yarabaye ariko waravute deja icyo mpora musabira ku Mana no kuzaba umukobwa mwiza ukunda Imana n'abantu utinya Imana n'abantu wubaha nkuko abikora ubu ngubu kandi uziyubaha akiyubahisha agaharanira kwiyubaka akazavamo uw'Imana yishimiye agaharanira ko Imana ihora imwishimiye igihe cyose Shinan nk'abana mwe ntibibarakaze ibi bintu nunu uramukunda cyane pe kandi abamama hari uburyo tubona mukunda abana mu byiciro ntugihakane ntugihakane uraza kubidusobanurira ntabwo ndi mu byemeye ko nago bibaho niba bibaho no kubandi ariko ngiye ntago birambaho nunu mukunda nka Shiva bose uko ari bane n'ababyayi bakunda kimwe nunu mugendana nka Shiva cyane Shiva se bwanyemerera Shiva yanyemerera ko tugendana yabuzwe ni Allahu akbar ntago yanyemerera na Faridi ni yaje kareka ntago banyemerera bafite inzira zabo bacamo ariko naba jene kamwe muko nagendana na Shiva siko nagendana na nunu ariko ku myaka ya nunu Shiva kifite iriya myaka cyangwa ari munsi nawe niko namugendanaga oya mpamvu mbihakanye ni iyi ngiyi unamupostinga kuri anniversaire waravuze utagakobwa kanje kambere kambere nese Shiva ntiyabaye umuhungu wanjye wa mbere ariko agakobwa noneho yo kajemo nyuma y'ibisore bingana hari abakobwa hari abahungu babiri bakurikirwa n'umukobwa umwe uretse nanjye ihaza undi mukobwa uretse nanjye mama we nabasaze barabonaga ari ibitangaza bahuye nabyo kandi baramukunda cyane ariko ntabwo nteye agashyari kuri ba Shiva na nunu nzi neza ko hari ukuntu aba mama mudukunda agahungu kambere mukagakunda cyane agakobwa kambere mukagakunda cyane cyangwa se wowe ufite nk'umukobwa w'imfura uzimirimo buri mwana buriya buri mwana bakunditse abafite n'icyo umubyeyi amukundira nkuko ntago aba ari perfect abafite amadefo umubyeyi ababaza umubyeyi afite n'ibyiza bishimisha umubyeyi buri mwana wese ibyo byose rarabigira ntago rero bavuga ngo uriya mwana ngo ndamukunda kurusha abandi oya buri wese afite igituma akundika ku mubyeyi we hashobora kuba hari umwana usahinda usabana umubyeyi akaba bimukundira ariko at the same time akaba wenda kubagana wenda afite uburyo kibunda ajenanye mu rugo kandi ntago wabimwangira byanze bikunza konka barakadefa haba hari umwana none witonze uri kam kamukundira ibyo ko yitonze yari kama kuri ibintu byose ku murongo agira wenda isuku ugasanga icyumba cye kirakeye undi ugasanga icyumba cye kirashukwamba guje kirasa nabi buri mwana uko wamubyaye abafite karite na defoz za karite ugomba kuzimukundira na za defoz ugomba kuzimwangira ahubwo urazinenga bivuga ngo rero ngira ngo hari nibyo abantu bakunda kwitinya kwa ngo uriya mubyeyi akundura mwana kurusha abandi nta mwana
cyuko hari umbyeye ukunda abana ntawe ntawe ugasanga hari mu mwe bakunda swati bucura cyangwa se imfura rero burya bucura ntabwo abantu benshi baba ntabwo ari uko baba mukunda cyane ahubwo kuko aba yaraje ari uwanyuma bose bamuruta mu rugo bagenda bakomeza kumfata cyane bakomeza kumugirira imwe nk'umwana ugasanga bigendeye ko ariko so kubakora ayo bari w'ubukunzwe cyane ariko mu bana bawugira ugira best friend umupampe wawe umupa okay bose abana banje bose abana banje bose ni inshuti zanje ndavuga wa umupampe wagiye abana banje bose ni inshuti zanje ariko kamema abahungu ntabwo bazamushuzanya nkuko nzaba inshuti n'umukobwa umukobwa agomba kuba my first best friend kuko ibyo tuzaganira hari ibyo tuzatizanya batazi hari iyo nzambwira nti se nuno ntabara kuri ubu buryo ndabona byincanze nk'umukobwa ariko mu bundi buryo bwo kuvuga ngo ni friendship y'umwana n'umubyeyi bose ku giti cyabo bose inshuti zanjye hari ibyo nganira na Shiva ibyo nganira na Faride ibyo nganira na nuno jama yetu we ntumuvuga aracyari kure aracyari biri hanze bivuga ngo ro bose uko mbabumbatiye hamwe bose nabanje inshuti zanjye ya reka dukora aka kantu ko kumva amagambo ava muri Tijara mu kwigisha ababyeyi cyangwa se mu kubaha isomo kuri iki kintu cyo gukunda abana ariko mu byiciro ugasanga harimo umwe n'abavandimwe babona neza ko mama ari wakunda cyangwa papa ari wakunda kandi bijya bibaho kenshi ugasanga harimo noneho n'umwana umwe uvuyemo cyangwa babiri akangwa n'ababyeyi be nawe akabibona se nta mwana simbizi ababyeyi babahari ariko sinzi ko hari impamvu nimwe yatuma wanga umwana wabyaye uramwangira iki se ijya ntaguza abantu banzwe n'ababyeyi iyo uza kumwanga ntago waremeye kugera ku isi muri babandi kugira ngo uhitemo abandi kukise wa wundi niba ugiye kubasumbanya uki wa wundi ukunda cyane wemeye ko aza ku isi wa wundi wanga ntuwe ukemera ko nabaza ku isi bagomba kuba waramukuye mu nzira kare atari yavuka kuko iyo option irashoboka iyo amaze rero kumushyira mu bandi ukamwemera kumubyara kamema kumutwita ukavunika ukamubyara ukamurira ukamutangaho ibindi byose batangaho ntabwo wavuga ngo umwana uramwanga ese none se ntabwo uje ubona abanzwe n'imiryango yabo akubwira ati ngiyewe papa kimbyara yahise ambwira yuko ntaruwe cyangwa mama kimbyara yarambwiye ati ntuzongere kunyita mama umubyeyi ashobora kuba afite ibikomere bitandukanye ku mugabo we sinjya mbikundana cyane kuko birashoboka kumwanga for nothing umugabo yanga umwana atamuzi umugabo yanga umwana ataravuga ko yihakarinda for from the beginning akihakaninda ibyo birashoboka ariko tugeze kuri topic y'umubyeyi wanga umwana ntago barahari banga abana babo ariko ndumva uyu munsi nari muri mudi yo kubavugaho ha kandi ari ibintu bihari birahari none ariko rero nyine abari kwihemukira ku mwana niba umwanzi nyine uri kwihemukira akaba yihemukira ahubwo abaye mushyungu aba nawe abari kwihemukira guteze umwana ntabwo azakurekonesa nuramo ku mwanzi rese wowe uziko ari ibuye ja wemera ko kuri iyi si hari abantu bayiriho nkaho nta kintu na kimwe bahomba abafite ariko ibikome abafite ariko depression ntabwo abari we abagomba kubanza kuvurwa icyo gihe ntuzakundana umuntu urwaye nujya kundana umurwayi nawe uzabura umurwayi niba uba ku isi nta kintu uhomba ubu umurwayi completely baba bagomba kubanza kukuvuza ba bantu bavuga bati jyewe ntacyo mpomba exactly no murwayi no murwayi kandi w'ibintu bibiri umutima n'ubwonko arubwira ati jyewe ntacyo ntinya depression iri ku rwego rwo hejuru ntago iravurwa ntago iri gufasha kuyimuvura ntago gusura ngo yabone gute abatarwaye yego yitwa Tijara Kabendera umubyeyi niyo mpamvu avuze icyo kintu ati kuba byonyine uvuga ko ntacyo wamburi ku isi ufite ikibazo kandi ugomba kujya kwa muganga akenshi ubwiye umuntu ariko ndabona ufite ikibazo ushobora kujya kwa muganga amplis ubwiye umuntu ndabona ushobora kuba ufite depression cyangwa ibimenyetso ushobora kujya kwa muganga ushobora guhita mushwana bitewe n'icyo kintu kandi hano hanze depression ni nyinshi ako kadefo karahari sabe abantu ntabwo bari kwemera ko barwaye ntabwo bari kwemera ko bafite depression bakabihunga kuko depression ni indwara bashaka guhuza wenda ni indwara yo mu mutwe iyo kenshi kera twitaga ngo umusazi bagashaka kubihuza kandi nta hantu hamwe bihuriye ibigenda ibayo ejo n'ejo bundi zakura ariko depression abantu bari depressed hano hanze kandi depression irakira ushobora kuyivura wowe ubwawe cyangwa se no kuyivurwa n'abandi mu gihe wemeye kurwaye ikibazo rero gihari ni uko bakiyisanisha n'iyo ndwara yindi yo mu mutwe kandi burya iyo itindanye niho iba iganisha nubona umuntu akwegera akavuga ati disi ufite ikibazo
urarwaye wibihakana emera umuntu akuvure cyangwa sakuvura wikwihagararaho kuko ngenze umuntu ufite depression ntabwo ari kubyemera ko ayifite kandi arayifite kandi depression yafite after depression igaragarira buri muntu wese kuko ni ibintu akorera ku rubanda harimo ikibazo nubwo utabumureba ibyo akorera ku mbuga nkoranyambaga byonyine biragaragara ko ari depression iri ku rwego rwo hejuru ariko iyo ugerageje kumwegera ukamubwira ko ari depression ngo nawe ubaye nka babandi batari kubyemera se birabintu navuze uri navuze nibyo nibyo niko bimeze se we ati nawe bimwe ntago byemera nako se ntago byemera bivuga ngo rero nabantu be bahafi babuze babahera bamuvuze ibaze kandi afite depression biragaragara ko ari depression igenda ese tija iyi depression irimo iravaye imyaka 5 ishize ntago ibintu twabivugaga no byari bihari ariko ntago twari twakabashije kumenya ikibazo cyari cyo ariko nanone imyaka 5 ishize ubuzima burakomeza ben kandi uzima ntago bukomeye mu kurya gusa ubuzima bukomeye mu muryango mu miryango yose mu maranga mutima ntago wambwira ngo ubuzima burakomeye ngo ku rwego rwo kuvuga ngo wenda ni ibirayi bihenda gusa niki ubuzima bukomeye duhereye mu muryango harimo amakimbirane atuma ubuzima bukomera harimo umwiryane utuma ubuzima bukomera harimo inzangano zituma ubuzima bukomera hari umugore n'umugabo kwicana bituma abana bakurana depression hari wagera hangaho ugasanga abana dore nk'ejo bundi aba bajura twabonye twabitangiye ari plague ariko banze umbwire abantu b'abajura mani basa kuriya bahagaze fresher urumva ibi byose ariko bira nta depression irimo nta depression irimo ariko biraganisha ku buzima bukomeye yego ni icyambere gusa nubwo atari yo solution nubwo atari yo solution kuba ubuzima bwa bukomeye hano hanze ntago solution ari ukwiba kandi iyo watinze kwiba mugenzi wawe ugatangira ukurura inote ku kameza k'umuntu ejo ugatangira kumukora mu mifuka ejo neje ubundi ugendana intwaro ugendana ibyuma iyo watangiye kugera kuri ya level rero uba wanakomeretsa umuntu kanamwica buriya bari yabari hari ntabwo batinya kwica umuntu reka tubane nacyo duheraho muri make reka tutaragera kure reka mbane nshimire okay uyu muntu yitwa uyu muntu witwa Tijara Kabendera ngira ngo haciyemo ibyumweru bibiri birenga gatoya tuganiriye avuga ku gikorwa yari yatangiye cyangwa yari yatekereje nkawe nk'umuyisilamu byumwe hari kubera ko ari cyo gihe barimo ngira ngo uyu munsi ni nko 26 niba ntibeshye 25 w'igisibo aravuga ati rero ngiyewe numva twasangira n'abantu iftari numva twagira icyo dukora ku bantu batabasha kubona iftari sibyo zi telefone ngiye rimwe ndazi kwambura kiri hari amubishingwe sibyo hanyuma aravuga ati ababishoboye ufite igihumbi ufite 500 ufite ngahe aze duteranye tujye guha abantu iftari cyangwa se tugira abantu dusangira nabo nibura ni initiative nziza nyagasana shyigikira kandi icyo nemera cyo nuko ikintu umuntu akoze muri iki gihe cy'igisibo ngiye nshingiye ku byo natwe twabaye mu gisibo nk'abakristo icyo umuntu akoze mu gisibo ni cyagiye nyine cyawe n'Imana no kugerageza kurushaho kuyegera kigerayo tijari icyo kintu aragitekereza kivugira hano kuri kamera ugaravuze ngo reka shime ndumva ari ibyo harwa n'impamvu y'umuntu nakohereje se yego nayakohereje ariko siyo ntabwo ugerereje ibeshya ya nagira ngo nshime ko twakoresheje Isimbi TV ndetse n'imbuga nkoranyambaga zitandukanye za Dada Kabendera abantu bakitanga sabe abantu baritanze uko imyaka igenda yiyongera nshimishwa nuko nanjye ndushaho kwegera abandi ushobora kwemera ko uyu mwaka twatahaye imiryango irenga 20 noneho n'ubwa mbere tubahaye n'ibintu byinshi kurusha ibyo twabahaga mbere twabahaye ibintu byinshi bifatika kwa ntabwo ari byinshi cyane biza ariko ibintu birafatika byibuze bavugaga ngo urajyana wenda kawunga ibiro 5 umuceri ibiro 5 amavuta kari oya twagiye dukubaka twagiye twongera bivuga ngo rero ndashimira abanyarwanda bitanze asaga miliyoni akaboneka ndashima abanyarwanda bitanze tukabasha guhaha kugeza uyu munsi hakaba hari abagiye batanga promesse tukagenda tubikora ariko tukaza kugenda noneho tugenda twuzuriza hahandi uko twabikoze ikindi kandi nubwo bwose yasigaye iyi minsi itatu ndetse gatoya uzi yuko ibi bintu hari ukuntu ngiye mbivuga numva ari ibintu bidakaze abantu barahagurutse se mukora igikorwa cyiza ku buryo nyagasana n'ubwo hano ari yishimye cyane ari yishimye cyane nubwo ntarakohereje video cyangwa se warayibonye kuri Instagram nayishyizeho twamaze gupakinga urumva rero gupakingira umuntu akantu kangana nka stock gato azifashisha iminsi 10 muri iki gisibo akabona igiko ifu y'igikoma akabona isukari akabona kawunga akabona umuceri akabona
isabune yo kumesa akabona amavuta y'ubuto akabona utwo tuntu twose twibanze two guheraho niba yasonye mwabaye n'amavuta yo kwisiga no muntu uri umukene akavuga ati noneho ubuto turatekesha buke kimwe cyakabiri gisigaye tuzakisiga twabaye isabune yo kumesa tuzabaha n'amavuta yo kwisiga urumva rero ikintu cosmetics zadutera inkunga cyane rwose ndufite amavuta yo kwisiga n'imyenda yo kwambara tuzabatera inkunga sabe babari tija rega ibyo bintu by'ubitekerezo uzi ko ari umuntu wisiga ubuto ya cyane ubuto kera bisigaga amamesa kera amamesa yabonekaga fo byoroshye abantu bisigaga amamesa kandi amamesa mu isombe aracyashyiramo ugasanga gwe tuna kuko ko yisize imesa anese sa muntu wisiga baracyashyira mu isombe cyane kanaryo urumva rero iyo abanyarwanda bahurije hamwe igikorwa hasigaye iminsi 5 ngo dusubukure cyangwa se dusibukure ariko urabizi ko abayisilamu bagira umunsi w'Eid abari bushobora kwitanga tukazabagurira undi muceri bakarya ku munsi w'Eid nabyo turabishimira bidashobotse kandi turashima ku gikorwa mwadukoreye tukabasha kuba twaha abayisilamu batandukanye tugasangira nabo iftar imiryango isaga 20 kandi buri wese yaravuga ati nyagasana abasubiriza aho mwakuye ntago ari nge yabwiraga buri wese wabonye ikiganiro ku isimba kohereza igihumbi yabwiraga wabonye poste kuri Instagram yanjye akohereza 5 buri wese washyize hitafari yasabiwe umugisha kandi nanjye ngarutse ku isimba mbashimira nongera kandi kubasabira umugisha ntimuzakene ntimuzasonde ntimuzaburu batabara gaho mvugo busabesha ubwo busabe kandi ku mana ibintu byakoretse imana itubyemera nasonze ntimuzakene ntimuzasabe nuguvuga ngo aho muzagera mukeneye imana izabagoboke batabare imana izabagoboke buri wese wavuze ati tijara ari gukusanya iftari y'abatishoboye akabitekereza gakanda ku kanyenyeri za world limit zikamanuka wow I salute you guys muri abantu babagabo okay sawa cyane kandi abo bantu buri gicyo nkundira abantu baciye bugufi badafite mu isengesho rye iteka guhozamo nubwo byashira bavuga ati hari umuntu wigeze kuza hano witwa Tijara rwo batekereza Tijara hari umuntu ngo nawe uri muri Amerika cyangwa uri hehe menya yuko nawe mu isengesho bagushyiramo kuko Tijara abaye umuyobora ariko uwo muturage kina azagusabira cyangwa uwo muntu bafashije kina azasabira uwo muntu wagize icyo atukora kizakugeraho mu buryo buri direct ntabwo Imana inyura ku muntu wari we wese kugirango ize gushimira Tijara irazo kayibona cyane kandi Imana twarayibonye cyane mu bikorwa dukora mu byo duhura nabyo mu bigerageza duhura nabyo muri challenge duhura nazo mu kudu zamuka imisozi tuyimanuka twakwepye barandi rodi ariko noneho ariko Imana yarahabaye nticyo kibakwepa yagusaga ni seti iri joro ari bucunge gatasa sasa twakwepa barandi rodi cyane ntabwo ujya utanga nk'ubu narangije iki gikorwa cy'iftari utampaye igihumbi ngo uri isukari yawe watanze ibihumbi 5 basi uyu munsi bagahita byibuze watanze nka 5 ntutaga ntugira bivuga ngo rero amashimwe y'imana turayabona ibikorwa by'imana biragaragara imana idushyizeho akaboko kawe tukabibona ntabwo rero twe turambirwa kuyishima ntabwo turambirwa kuyitakambira ntabwo turambirwa kuyisaba ntabwo turambirwa kuyibutsa ko ari Imana yadukuye hahandi tutabashaka kwikura none hantu rero irakora n'inyuma ya zero ngo ikongera igakora n'inyuma y'indi zero ikongera igakora ikakuvura igisuzuguriro ikakuvana mu maso y'abakwanga ikakuvana mu maso y'abakubona kuri nothing Imana ikakugira everything okay none hantu bera Imana buriye turwanira intambara nyinshi twebwe tutazi hano ugigisha inama akura kugisha inama aniseti ngo mfashe sabe ntabare Tijara ntabare runaka oya Imana ikora direct kazi kukabuka ikakuba wowe ntoranyije nowe wanje tugendane muri inzira vuga kandi Imana urayishakisha ntabwo ukira ngo ugire kakaguru ku kandi wumve ngo izaza Imana turayikorera Imana turayishakisha Imana turayisenga turayishimira turayitakambira kandi Imana ikunda umuntu ukunda abantu Imana ikunda umuntu ugira umutima wa kimuntu Imana ikunda umuntu utabara umukene ahantu aryamye ikavuga ati ntusinzire kubera ko hari umuntu uzi udashoboye ariko kuko mfite ibihumbi 10 muri telefone reka mbe muhayeho 5 kabambayambaye niba mfite 3 reka muhe igihumbi Imana iraza guca inzira Imana iragukubira mu buryo utazi aho buvuye nabivuganyeho na Kiramani ibyo bintu iyo utanze urakira uko byagenda kose uko byagenda kose watangiye kwakira ngiye mbaho nakira uko mbaho ntanga yitwa TK Kabendera mu byukuri ni igikorwa cyiza ni igikorwa cyiza vraiment mu bintu Imana idusaba ikintu kimwe nzi ni ukuyishimira gusa byonyine uriho none ahangayishimire byonyine urimo urahumeka
ingingo z'umubiri zirimo zirakora haru haru bigizemo urarya bikamanuka uraryamuka urasinzira ugakanguka haru haru bigizemo dukwiye kwishimira noneho kuba ufite ikintu cyo kurya uturanye n'umuntu udafite ntumuheho sinzi ukuntu bizakugendekera mu ijuru reka dukomeze abantu bwo bafite kusete zatera sanda karawe aha abantu bafite icyo bafite nabo bashaka kuzatanga iraidi cyangwa se kuzagira abo basangira nabo ku munsi w'iraidi wo gusiburuka nyagasani araza kubaha umugisha mufatanyije na Tijara hanyuma shono nawe kuba udashobora kujya kuri Tijara ukabikora ahantu tuye campaign ya Tijara iba successful twari twinjiye kuri cya kibazo rero gisigaye gihari hano hanze Tijara ntakubeshye ngiyewe umuvugizi wa Ribu akinyandikira message donc ubandikira ibitangazamakuru babimenyesha ko hari abantu runaka ari buparading bakoze ibyaha cyangwa bakurikiranwe ibyaha yarambwiye ati hari urubyiruko kiryo none no mu gihugu rwakoze ibyaha aranabisobanura arabinsobanurira urumva iyo umuntu ari umuvugizi w'urwego akenshi abavugana n'itangazamakuru mu buryo bworoshye muwa muvugana ngiyewe numvise mbaye challenged navuga se mu gihugu hose numvaga ari nk'abajura bamwe babavanye mu Ruhengeri abandi bavanye Kibunga abandi bavanye Kigali abandi bavanye Butare bakaza buretse se none bakaza kuberekanira rimwe Kigali nge niko natekerezaga aravuga ati mwe mutegereje muraza kubibona ati gusa byabereye mu gihugu hose kumbi dusanga nabarara b'Kigali Kanombe buretse nabarara b'Kanombe bazenguruka igihugu cyose bafata imodoka yawe warangaye bakavanaho plaque bakajya kuyikoresha ubujura ntibabibonye se ntiyabisobanuye Tija njye nyibona byanteye ubwoba cyane rwose ariko ukongera ukibaza reka nongere nsaba abashinzwe umutekano dutabare umutekano wacu urahari miliyari ku ijana w'umunyarwanda agenda akavuga ati kabisa ndumva ntekanye ntago nishisha kumva amasasu n'iki ariko biriya nabyo umunyarwanda asigaye agenda afite ubwoba kubera bari abana wabonye ziransoresore bavuze ko hari n'abana aba bana baberekanye hashize iminsi itatu twari twiciye hano ku kiriyo ndi mudamu turagana tuvuga ibintu by'ubujura bwateye ambwira ukuntu hari umudamu baturanye bayirutse gufatira mu kayira kagenda kayira gacamo imodoka ntabwo ari main road ariko ni akayira gato gacamo imodoka asa nk'uyibeberekeye ku ruhande nawe agira ngo abantu agira ngo imodoka itambuke urumva ni imodoka imwe we umuntu ari ku maguru we asa nk'ubisa imodoka ngo imodoka igenere ave mu muhanda w'imodoka yego kwa kundi yabishije imodoka bahise bafungura umuryango w'imodoka bamukururiramo ni umudamu yes barakiserera bamuvanye hanze bamushyira mu modoka saa kumi bamukuye hanze bamutereka imodoka ku manywa y'ihangu saa kumi umudamu baramujyana bahita bahera ku mpeta urumva wenda ni umudamu babonye yambaye impeta ya zahabu afite n'agasheni ka zahabu zabisigaye iri henze batwara impeta nka zingahe batwara shenete bamwambura isakoshi bamena hasi batwara ibishoboka barangije bafatiraho icyuma bati ohereza vanamo password ohereze kuri momo n'utwari turi kuri momo baragira bati jya no kuri konte wishyire kuri telefone kandi ubwo iyo byanze bahita bakujomba bamujombaga akantu kakuma bakajomba bagyinjiza toto byaragiye kugera muri miliyoni eshanu na toto ayo bakuye kuri telefoni ayo bakuye kuri konte ye ayo bamutwaye kashi barangije barakiserera baragenda baratwaye abandi bari kubikorera inyuma babiri bamufunze umunwa barimo barakora ibyo bashaka kuri telefone urugero ni nk'uko bamukura muri Nyamirambo bakazashiduka bageze nk'igahanga bakajugunyaho bagakomeza urugendo ati navuyemo ntafite na ya moto ntafite na telefone bayitwaye ntafite iki ntafite iki urumva rero niba umuntu asigaye agenda mu muhanda wa Kigali atinya gutyo Rubavu Musanze bikaba bizagenda gutyo iyi ngiyi ije nyuma yuko abantu batari bakibasha guhagarara ku mpangu zabo bakomanga iminota ibiri uturuka ku muhanda wakoma wakinguje mu nkingurire ndaje ngiye wiho wanjye baherutse kuhanigira umwana w'umukobwa ku rugi rwanjye ntabwo yari aje iwanjye ariko bamuniza ageza kuburyo yavugije induru twese tugasohoka tuzi ko ari umuntu uje mu rugo hakiri kare saa mbiri z'umugoroba kandi reba ahantu ntuye sintuye muri karitsiye ntuye ku muhanda kuri kaburimbo kugera iwanjye ni amasegonda bivuga ngo kwinjira gutya gusa gukata ako kanya bamushikuje isakoshi na telefoni akana gasigara kavuza induru nitwe twasohotse gutabara gusa nahise bahamagara
umutekano yo muri karitsiye irahagera bari ku mwana iyo bishoboka bari ku mutekano iyo kese umukobwa inyubukije umugabo witwa Amza Amza iwabo ni Nyamirambo akorera hano muri UTC ni umwogosha Amza yanteye yo story ngiye numva simbyumva Amza yambaraga chaine nziza nini mwijosi buri abasore ari ukuntu avuga ati giye reka nambare chaine niyo mafaranga njye ngenda ni ishimisha Amza agira gashene nziza abantu yogosha baramuzi yarafite telefone uko byagenda kose yatachi ntibiri munsi y'ibihumbi 100 numwogosha bivuze ngo byamakashi hari nk'ibihumbi 100 atanga cyangwa 50 cyangwa sangaye n'ibigikapu na computer n'uduki aratashye urumva ni n'igisore Amza ntago wapfa kumwisukira noneho arata ava kumuha donc yavuye kuri moto yamugeje nawe ku gipango yishyura mu motari mutara rakata aramanuka mutara kigenda muza tangiye gufungura igipango akivunonera mu rufunguzo bwa mbere abona umuntu aramwegereye umujama mutoya cyane aramubwira ati mpereze none wa muza tangira kwifatsa ibiki atangira gushaka kumukanga umutipe abonya muza tangiye kubigira birera aramubwira ati none urashaka ko turwana Amza ataka ashaka kwidefanda kurwana nawe agitangira gushaka kwidefanda bamanutse ari nk'umunani abasore bangana batoya cyane bari ngo muri 10 na 20 Amza niko yambwiye ubumve Amza yabimbwe mwaka ushize numvaga ari ibintu byamubayeho baramugenzuye ari nk'abantu bo muri karitsiye kumbi umva ukuntu byamugendekeye Amza baba kese yagiye muri ribu ntago ibintu ndi kuvuga ari ibintu byovanwa nibanga Amza baba bamugote urabona mu bipango dutamo hano I Kigali by'umwaka wa 2000 kimisagara usanga haba mutuntu twutu utuyira duca mu gipango twegeranye ibipango gutya hari mutuyira tw'abanyamaguru twegeranye ubwo bane bahagaze imbere babiri bamwegereye barimo baramusaka bamwe deja bamaze kumwinjiramo barimo baramusaka telefone bafashe mu ijosi ishanete bayikuyemo abandi bane bafunze hirya ntari bwirukanka ntari buzimbuka igipango ntari bujye imbere abandi nabo bamufashe undi yamufatiye icyuma ku ijosi Shenete bayikuramo telefone barayitwara aga telefone gatora gatwara igikapu ragitwara imashini zo gushara zitwara buri kintu cyose barangije barambwira bati ngaho ufungura igipangu winjire kandi Amza umunsi ukurikiyeho baramubuze kuri salo kumbe yagiye kuri ribu gusobanura ibintu bye nta telefone ntaki kandi ni umusore utagira ngo ni umukobwa cyangwa ngo ni umuntu muto muto gisore kinini cyane bamwambura buri kintu cyose arangije barigendera nta sura nimwe yamenyemo ibyo bintu ngo babikoze mu gihe kitarenze iminota 2 kumusaka kumwambura kumbwira ngo uwo mudamu kugira ngo atange inzira y'imodoka bakingura umuryango bamusunikire munsi no kubipanga uravuze ihoni hari umudamu twakoranaga kuri RBA nawe ntakihakora n'umujama wanjye turagendana n'umugu turacyasurana n'umumama w'abana nawe aratwara aritwara barutse kumugira ku gipangu cye kandi nabo byabaye mwaka ushize afite n'inkovu hano kuko we yabajije kugira ngo akomeza kore ku ihoni abari bakubita icyuma bagikubitanga gifatana na vola abyukira kwa muganga babyuka bagira badoda ariko nawe ukuntu byagenze niho kuvuga ngo yahaye undi mudamu baturanye lift aragenda wa mudamu avamo kuko ni iwe nankaha kwipanga cyo mudamu ntacyo akijyamo akivamo bahita bafatira aho ngaho bombi kandi nawe igipango cye kiri hari imbere ariko uvuze ihoni ngo bakingurire wa wundi wakomeze damu babiri babatwaye igikapu cy'amashini yo mudamu babatwaye yarafite aka business ke babatwaye amafaranga yari wakorera kuri Verisoma babatwaye telefone none mu gihe gwana niho ni ngo byibuze avuze ihoni abantu bahururi niho bahise bakubita icyuma urumva yabimbwiye mwaka ushize tubiganiraho ni ibintu bimaze igihe abacuruzi bacururiza mu gakiriro ka Gisozi barira yo kwarika basigaye barasigaye bikanga umukiriya wese winjiye urinjira agahita gusunikira mwitwa agahita rikinga cyane agahita rikinga agahita winjira muri konti arukamuha agasohoka nk'umukiriya kwemaze kukwereka intwaro mbese umva nkubwira ikibazo baravuga ngo mujye musiga ngo amafaranga ngo mujye kuri telefone ngo kuri banki telefone ni basigaye bakwaka mbere nk'uwo mudamu bamufatiye icyuma bavuga ati ohereza akure na transfer from the bank urabona ko dusigaye tubihuza sigeko ufite za easy sige tubihuza fana kuri konti ushyire kuri momo wamara kwira kuri momo nyoherereza nabyo barabizi byose bivuga ngo rero Rwanda
ntago rwirengagije ntago navuga ngo rwirengagije umutekano wo mu gihugu no nayo mvugo ntago nayikoresha ahubwo nibongera imbaraga muri quartier muri quartier kwishyura za mutekano ntacyo tuzakora pe umutekano ari abantu birondo bondereka nkubwira reka nkubwira abantu birondo bo simbemera irondo uretse irondo tubasanga bahagaze kuri kaburimbo banyarwa abanyerondo bahagaze kuri kaburimbo nose kamubaze tuzakora iki bakwihuje muri quartier none nyine twebwe nk'abaturage tuzakora iki nawe nyine tanga inama twe dukora iki abanyerondo bakwiye kujya muri quartier ikindi uru rubyiruko rwirirwa muri quartier rudafite ikintu rukora bajye barugenzura buri muntu abijesho rya mugenzi ariko sinize kuzanga nka kubaza nti Kigali yuzuye abatipe ukabona umwana abakwa Grand Frère we cyangwa se abakwa Muramuwe abana namushiki we bashatse mu mugi cyangwa se abana nabandi muri ghetto bishyura bafatanya veni bakabona amafaranga y'inzu cyangwa se afite telefone ya miliyoni 2 yambaye urukweto yambaye ahagaze umurebara ahagaze miliyoni na zirenga urambwira ngo umwana nta income afite byibuze ya 2 ku kwezi urabyumva simuze 2 ku munsi niburi jana ku munsi byibuze igiceri cy'ijana ku munsi nayo income afite uwo uribaza mubana mu nzu uratekereza ko ngo bushoboza bukura hehe ahubwo buri mujama abaze mugenzi we ngo ukora iki yemwa mbese niba tugenzurana niba buri wese abishisho rya mugenzi we kuko hari ibintu Clapton yanditse twege tugira ngo tubifata nka plaque kuko ari umukomedien wa mugani cyera twari tuzi ko abajura babaga basa nabi aho uyu munsi bafite fresher umujura arinjira mu nanga mushike baratuyogoje arinjira mu iduka rya waje kugura akajya kwibaruza utuntu turi hariya kumbe mugenzi w'inyuma arimo aramanura muri aramanura iyo system isigaye nanjye baranyibye mu minsi yashize aramanura nyine utuna akadutwara fete baza aza kugira ati idiri inyuma gutyo akajya yikurashira mu gikapu bakaza basa neza bona bafite na contact akakuzubaza kugira ati uyu muntu turi kumwe ya mavuta kandi noneho nta nubwo abajura basigaye ari abahungu gusa n'igitsi nakore cyabaye abajura abakobwa mu maduka bariba mu iduka ryo muri shikiwe tufatira nk'umudamu wibye baze eshatu ebyiri yazicengeje maha baze mu 400,000 baze cyane yahise ashyiramo gutya akuntu nayo bajije abajura bajya n'amayeri yagendaga gute uha mwana ucuruzamo yasigariho mama we atari ko uri kugenda ute wakucera ko munsa nkunaniwe ati oya atambutse yumva ikintu gishashe kiravuze ahita muhagarika atari ko madahagarara turebe umwana yihagararaho baramufata yacengeje mu ikamba yacengejemo indani nyine yigize n'abadamu baribana nanjye abo ngabo bagize akavideo yigeze kubona kera nanjye abo ngabo bagize n'abakobwa wafashe nido akayinjiza mu isiri mu masomaketi bo barabayogoje nanjye abo ngabo bagize n'abakobwa umwe araza akakwicara imbere ati se nakurisha he mavuta nawe ukajya mu gusobanura rero urabona aya kwa kuri twigije abanajura ngo turareba uruhu rw'umuntu tukatangira kumusobanurira kumbe mugenzi we marakurura nk'idira gutya mugenzi we bahagarara inyuma yashyize idira ebyiri mu gikapu ahangaha naho arimo arashwana no kugira gutya mvuga ngo rero no mu mashopu baratuyogoje natwe baratwiba ariko ahantu hateye ubwoba cyane ni mu makaritsiye ho kuko baba bafite n'intwaro ubarwanyije kabiri bagutera n'icyuma iyo ushatse kubigira birebire bahita bakumvisha ko baragukeba irimo irabafata ariko baramaze kudukomeretsa ahubwo umutekano ni ukazwe be kudukomeretsa ngiye nsigaye mbona ahantu barashe umujura nkumva ntacyo bitwaye dore ahantu byari byabanje kuba bibi mu minsi yashize cita bigeze kunywa uretse gato nguce mu ijambo gato uheruka kugenda kuri umuntu utwaye umuntu ku ruhande rwawe ari kuri telefone icyo kimano yaryanye mu manukane hano kuntuza usa nk'ujya ahangaha hahoze gereza kera umanuka usa nk'umva ruguriri ya za ku isoko muri uyu muhanda mu manukane muri zino kayetse zo kuri shike manuka hehe hose baragucomora telefone ngo imodoka ugomba kuvugira kuri telefone ari uko wazamuye kandi byo cyera twari tubizira tuvuga nka Nyabugogo wahagera ukitwara ukaba gutingeze muri kayetse y'abajuru ariko ubu ntaho nubwo waba utwaye naha ngaha hepfo peyaje ahantu two ku kiraro cy'abasirikare ujya kuri ruri uriya muhanda mu minsi yashize hariya uriya muhanda wo kuva ku kiraro cy'abasirikare Nyabugogo kugera kuri ruriba habaga abajura biba abantu bari mu modoka barazaga n'urugero w'amanuye ikirahuri bakaza bakagusimbukira uratwaye ufite telefone si watatwaye telefone cyangwa igikapu cyangwa ikindi kintu abona hafi aho ngaho bakiri imodoka igenda bakirukanka kuko nturi buparike ku ruhande ngo umanuke mu gishanga hepfo saa tatu z'ijoro ugomba guhita ukomeza ukihangana sasa bashyiraho gahunda nziza yo gushyiraho abashinzwe umutekano bafite imbunda buriya muri ariya masaha y'ijoro baba bagendagenda hariya buriya nta mujura ugitwara umuntu telefone ariko mu minsi yashize byari bikabije no muri karitsiye rero ubwo dukeneyemo imbunda
kuko aba bajama wabanye wabanye umuvandimwe wa Naomi ukuntu byamugendekeye yasobanuye ukuntu byamugendekeye narabibonye asobanura ukuntu bamuyoboje baramubwiye ntabari abajama nyobora kandi yarabamenye kandi ari bari abajama nibari abajama bitwa ngo ba bad ariko mana yanjye umva ngubwiye sabe nanga bajura wagabajura gute se iyo ntekereje ko umuntu nanga umuntu nanga umuntu nyiba akantu kose wanyiba nuko kangana gute nanga umuntu nyiba ntinyu mujura tekereza hari kintu dutekereza tekereza kuri mama wabari yabana harimo abacumi n'icyenda wigire mama wabo bana ese ubwo bave ni bangahe 19 abana nabonye ari batanu berekanye batanu cyangwa ariko shari mw'abasore beza harimo 10 aba 19 harimo abajama afite fresheri wabonye zira favore wabonye iranzobe birimo discipline none utekereza iki kuri mama wabari yabana agahinda kamwishe agahinda afite buriya ni kenshi kuko nta narababwiye na mubyeyi ubyara ngo yifuze kurumbya nubwo ko gose ari possibility zuko nababyeyi nabo sigara abajura byo rubizi naho zirahari agabwira umwana wati wenda akamushyigikira ko nawe wenda barabikoze ariko niba umubyeyi we ari innocent akaba yabonaga umwana soka akabonaga umwana agaruka akabonaga umwana agenda akabagira ngo akabona ntacyo bitwaye agahinda karamwishe icyo ni icyambere icya kabiri niba kandi ari umwana wireze nta babyeyi afite yarakuriye mu mihanda yirwanaho nawo hari ari kwishinja icyaha tiyo ntanga uburere ntabwo umwana wange ari kubameze kuriye niba kandi bafatanya nabyo yibu yabimenya akabyinjiramo ni ukuvuga ngo tijara aba bantu ari ukuntu aba bantu baza umuntu akaza atwaye imodoka muri karitsiye umuntu aragenda bona ari umuntu umeze neza rwose akakubwira ati ngwino ngwino wanyobora bene bari abantu benshi baba ari abajura kuko twabonye bari abajama hari umudamu tubana mu bintu by'iwacu mu kagari yigeze gutanga story y'ukuntu yagerageje gukurikirana abajura muri karitsiye y'iwacu kagari kacu umudugudu wacu aza kuza kubibonamo ingaruka we ku giti cyo batangira kujya bamuhiga personal urumva nabyo biba bishyira ubuzima bw'umuntu muri risk kuko twagukurikirana se tujya yes twagakwiye twagakwiye kujya twagakwiye ujya we ikintu yakoraga yatangaga amakuru yo kumenya ngo muri kirya gipangu harimo umutipe tubona ninjoro gusa wa mudama akamugenda ariko urumva ubutwari yari afite ni intwari noneho aza kuza kubibwira mugenzi we barabiganira mumwereka aturiya rero libiri kumushakisha yabaga hano mu gitega yavuyeyo yibye aratoroka bivuga ngo yavuye muri karitsiye imwe ajya mu yindi akajya agaragara ninjoro gusa kandi nabwo yakomeje ubujura ntabwo nabwo yarabukomeje ntiyaburetse baza kuza kumukurikiraho amakuru basanga naho ngaho yabaga yazize abana under age yasambanyaga yabanaga nabo ngaho mu nzu mbese yimuka karitsiye imwe imwirukankanye akajya mu yindi imwirukankanye akajya mu yindi ibyo nashaka kuvuga ni iki rero aha nashaka kwerekana yuko n'umuturage ashobora kwitanga agatanga ayo makuru ariko ubuzima akabushyira mu kaga nabyo birashoboka urubyiruko rw'abakobwa n'abahungu badafite akazi bari muri geto bari mu makaritsiye ni benshi uyu munsi dukoze umusako abana twasanga bari kunywera mugo muri karitsiye za Rwampara abo twasanga bari kunywera inzoga muri karitsiye za Kimironko abo twasanga baryamye bari gusambana muri karitsiye za Nyakabanda aya masaha ya guhera mu itorero kugeza aya masaha ni benshi ibyo banywa ibyo bakoresha babikura niba batabanza kwiba nigeze kukuganiriza hano ku isimi nakubwira ntari ko Sabin twitege abana b'abakobwa turi guhura nabo bavuye mu tubari mande tu mande abajura twitege abana b'abasore uri guhura nabo uturutse za Kanombe kugeranya Nyamirambo ugasanga umuhanda wuzuye abana imyaka 18 21 numwe bagenda badandabirana bafite bya bitupa bihenze mu ntoki nigeze kubikubwira ibyo bintu ntaya mafaranga bayakura he niba turi kuvuga tuti akazi karabuze ubuzima burakomeye ntariko Sabin abajeni hano hanze bafite amafaranga singaba hanyuma rero hari ikintu umuvugizi wa Libu yavuze giteye ubwoba bari bafite ba girlfriend basangira none se ari amafaranga wayatunguka yarya wenyine ugomba kugira umukunzi hanyuma umukobwa akaza kuri kamera avuga ati ngewe umusore utarakoze udafite amafaranga sinamwemera cyane akajya kuyashaka niyo nyine muri ubwo buryo cyangwa agafite girlfriend bafatanya kwiba muri ubwo buryo ntabwo uzi ko hari abafite ba girlfriend bafatanya kwiba yego akaba ari washyira muri deal akavuga ati uzamuzubaza gutya akaba ari mukobwa bagenda cyangwa se uzamuzana gusure uzamuzana gusure bivuga ngo rero njyewe
ngiye yo ntangiye kumanuka muri kakera kaji wanje mitanzamura ibiyo byose rabyo wenda bazabimenya bazabimena na wamenya uzamura ibiyo byose ugakuzi ho nibyo byose bizamuye ariko burya imodoka iramutse ifunze birahuri keretse abantu bafite imbunda biragoye ko bahita bakugeraho utarakora na telefone ngo ubwire umuntu ko kuko waba wababonye cyane n'amahoni cyane ngo uyavuze hano hanze birakomeye uyu mutekano w'ababana bari gukora ibi bintu tumaze igihe kinini tuganeho twege mu dukundi mu bantu cyuko turagana he aho jura ko babaye benshi turajya he merutse guca hano haruguru merutse guca abatari abajura ntabasamba ntabasambanye kuko nabo harabikorana mu mafaranga kandi amafaranga ava he muri abo bajama merutse guca hano hantu haruguru aha haruguru munsi ya downtown uyu muhanda ujya inyamirambo hagati ya downtown na shike ntabwo ubona ko hari bya biraro nyine byo hasi bipfundikije bisima binini ama blocks mapfundikiyo maca amasanga bamutari benshi baparitse ariko nende avuga ni kamemu inkuru ntabwo yancika reka nayo magara rimenye cyabaye se haguye umuntu ese hari nk'umurambo wenda bare biciyemo mba birancanze mpagaze nsanga ngo rimo ajara nk'umujura mane yibye umuntu telefone downtown amanukiramo yiruka saa yine ndi kujya ku kazi za mu gitondo ibaze kwiba saa yine izuba rya amanukiramo yiruka agezemo rero urabona ko iyo winjiyemo hariya nta yindi nzira ikomeza ntabwo bigikunda kuko bashyizemo utuyungirizo bashyizemo utuntu utugiriyaje ariko ntabwo ari hose tijara aho ngaho rero karahari noneho abamotari bahita babona ko umudamu amanutse amwirukankana umumotari urabizi ko umumotari umwe ahagaze bose bahagarara umumotari umwe arahagaze amubwiye ikibazo bati turamukuramo mugenzi wari urimo atarimo mvuga ngo ni ugukuraho ntabwo bajyamo akuramo buroke sima nk'ebyiri bagakurura nasize rero bamukuyemo bivuga ngo bafite tekinike nyinshi zo kutwiba baratwiba baratumaze nta nubwo bifite igaruriro ntaryo wenda ubwo ribu yatangiye ino nzira ebana niba fate pe ibintu nigeze kubibona bwa mbere bajya babakubita nk'isaso ubwo birakabije tekereza ku muryango w'uriya mwana none se ubwo umuryango w'uriya mwana buriya banza umbwire tekereza ku muryango wabo yateye ibyuma witekereza ku muryango w'uyu wibye niba hari abo yitekereza kuri uriya mukobwa wo kuri station yavuze ngo bamuburuze mu muhanda ariwe wenyine ni ukuvuga ngo none se kati yerega nawe niko byamugendeye tekereza kuri kati ya donc bamwegereye bambwira bati se watuyoboye ubu ngubu ntibafashe nka batandatu bamufatira mu kuboko gutya bamutwara imodoka igenda noneho bamaze kumuca kuri telefone bakije imodoka biruka bari bagiye kumukandagira amakuru nyagasane wamurokoye ibi bintu tekereza niba ari batanu ubusi batanu singire batweretse batanu batandatu sinibuka cyangwa batandatu tekereza n'abatweretse batandatu kuba gatanu ubasigaye nk'abandi 30 mu muhanda noneho hahora haza strategy nshya iyi ntabwo twe tuyizi hari strategy yabanje gutera online bakakwiba udufaranga twari kuri telefone bakubeshyira hari ibi byagenze gutya hari ibi byose bigenda bikura ikibazo bano bana bacu bareba filime nyinshi bakora nabyo nyine babikora barebye cyane barebye filime za Jack Bauer nyinshi barebye filime za Chuck Norris akumva nyine yakwaza imodoka akaserera akagenda bivuga ngo rero ibihano ingamba byakwiye gukazwa ngira ngo hari igikora biriya ejo mu tugari dutandukanye habaye za njyanama hari ikintu cyagombye kwigwaho ku byerekeranye n'umutekano byanze bikunze n'icyo barimo barigaho ariko natwe nk'abaturage ubwacu tugomba kubigiramo uruhare ntabwo tuzishyira gusa ngo turyame ngo umutekano n'uwa wa mujama wa ribu yitwa umutekano n'uwa tsiyeri wenyine umutekano n'uwa kabera umutekano n'uwa muzehe wacu oya buri munyarwanda wese uruhare rugiremo kuko nutinya niba ngewe nturanye n'ibipangu bibiri bitatu nkabona ko ibyo bipangu bibiri cyangwa kimwe nta mutekano urimo tanga amakuru ejo n'ejo bundi bazava mu Nyakabanda bajya kwiba Kimironko Abakimironko baze bibe mu Nyakabanda Abanyakabanda bajya kwiba Kimisagara Abakimisagara bajya kwiba ku Mumena ni gutyo bagenda basimbura kugira ngo bibe ahantu hatazwi ariko byanze bikunze nubona hari activite z'abantu muri karitsiye utazi nyamuneka tanga amakuru kuko barabikorera mugenzi wawe uyu munsi ejo ni wowe utekereza iki ku babyeyi babona abana babo bafite ibintu bihenze n'urugero umwana wawe witwa Shiva atahanye imodoka nziza yakodesheje ya Vigo cyangwa kuko Vigo buriya nizo abenshi bakoresha kubera ko inyinshi zaba zifite ibirahuri bya fibre cyangwa se afite rava nziza yakodesheje ko umuntu araza akagura 50 cyangwa 60 agakodesha imodoka yawe
akajya kwirirwa yikoresha ubujura ntago uzabimenya kuki umubyeyi adashobora kubaza umwana we iyi modoka yavuye he urimo urakora ibiki iyi telefone iPhone 15 wayikuye sabe ntago uzahera kukuganiriza umwana reka mbivuge ndiye muri kamera ntago uzahera kukuganiriza umwana kuko yabaze kungana ku myaka 2019 yagiye kwiba niba utaramuganirije mbere ntacyo uzakuramo ni ya dialogue mora nbigisha ni ya théâtre ni bwa buganirizi mora nigisha ababyeyi ko bagomba kugira communication hagati yabo n'abana babo uyu munsi warutanze urugero rwiza hari bari abana banje ngewe nabyaye niba twaramenyeye ko niye yaguze urukwita runyereka twese tukaruganira nkambgani ruraruzaje rimwazaje ntiza niwo muco wacu twebwe wo kuvuga ngo uyu munsi ngo mfite niwo muco wacu wo kuvuga ngo akantu atahanye ntabanga afite mu cyumba cye ntabanga ngewe mfite noneho ngashima Imana yuko uyu munsi wenda turi gukora muri office imwe ashobora kumaka akavuga ati iki yakibona nkabona ryifite tukabiganira urugero ndi gutanga ni urwo ngo kuko ngende kwiheraho undi nawe bikagenda gutya ibyo ntago bitangiye kuko shiba afite imyaka 20 ntago nabitangiye afite 15 nabitangiye afite umwaka nabitangiye ari munda umwana niko aganirizwa ntago bond communication yabaye n'umwana uyitangira ko atangiye kwiba oya uyitangira before ukamenya ngo ariko kanaka mwaganira iki kanaka wagusuye urukweto warukuye ko ntarinduzi tukarurwa kanaka wese zango tuzayabona maze iminsi wambara ko ntakizibona wenda ari umucyama wanjye utarufite inkweto nazihaye kugira ngo menye wenda ko yanazigurishije ibyo byose twabitangiye kera ntabwo ndutangiye nonaha twabitangiye kera nawe rero niba ugiye kuganiriza umwana wari uko yatangiye kwiba zero wakishe wakishe wagombye niyo mpamvu nabwiye ngo bondi y'umwana n'umubyeyi niyo amuyifitanye nta kintu azaguhisha uri mama w'umukobwa umwe cyangwa batanu harimo umwe ukwishyurira inzu i Kigali nta kintu uzi akora mwirirwa na mu rugo kuki utibaza ahana kura amafaranga kuri iyo deal y'abakobwa ko ni Kigali nibwo bizinga busigaye buhari ngo nsigaye nceceka kuko nabuze aho aho ya ntukwiye guceceka ariko reka tubiganire uyu munsi uwo mubyeyi arimo akwishyurira inzu kandi urabizi yuko tuvuge umwana washobora kuba wenda abyuka mutora ngo yati mama ngiye ku kazi yego ni urugero akaba yarakweretse n'ibyo akora akaba yarakweretse naho akora ubizi yarabiguhaye akavuga ati ariko wenda kabona ku kwezi arahembwa 100,000 ariko muba mu nzu ya 200 kuki udashobora kuba wahita ukurikirana murabaho neza n'inzu iruzuye kurikirana nakubwira ati mama singiye kukubeshya mba muri ino nzu yego ariko mfite sheri wanjye wanyemereye kuzankorera abikubwiza ukuri ubimenye aho kugira ngo akubeshye bivuga ngo rero ikibazo cyacu dufite uyu munsi ntabwo dushaka kubaza abantu bacana bakwiye ibintu turashaka kurya tutabajije turashaka kurya gusa tutabajije nereri ikomeye cyane kwejo nejo bundi uwo mukobwa uzamusanga kwa Thierry cyangwa umuhungu wawe umusange kwa Thierry wowe utarabanje kumenya ibyo akora mbere bimubaze niba n'ubujura akubwira akora ubumugiremo umuhe strategy yo kurata azafatwa niba ari nibindi akora afite abasore umuhe strategy yuko atazandura sida niba ariko mwabiganiriye ye kuba wenyine we kuba wenyine kuko ni nago ngende bwemera umubyeyi umbwira uti yo ntago nari mbizi no ntago warubizi umwana waratahasake ndazijoro mande tumande firigo yuzuyemo ibintu byose kandi ahana kura ntabwo uhazi kurikirana perereza nawe menya icyo umwana wawe akora menya aho umwana wawe yirirwa menya abo birirwana aho bibereye bibi rero yinjiza aho bibereye bibi bazajya bamufata ngo nawe bagufunga n'umubyeyi cyane mwarabisangiye exactly mwarabisangiye ibyo birashobora ni ngombwa cyane niyo mpamvu nyirirwa nsaba ababyeyi ko mutakagombye gushyira ku nkeke abana banyu ngo babatunge nkuko namwe mwabatunze kuko imyumvire y'ababyeyi bacu ba Kinyafurika cyangwa se communauté yacu irabona umwana atangiye kubyiruka wakumva yuko igihe cyo kuruka kirageze agashyira akaguru ku kandi alhamdulillah ndi kurya amafuru y'abana ba gute bakora iki banza wicare hasi umenye mu bijyanemo mu byinjiranemo ubundi wicare utuze hanyuma se mwarubyirukomwe yego amafaranga ubonye utanayavunikiye agenda vuba bari abantu ngo nta n'ibihumbi bitanu babasanga ubu se ko Imana imfashije babafunga burundu bya bibamariye iki bazabafunga bashobora kubafunga cyangwa bagataha kandi banataha bakongera bagakomeza kandi kuri konte ngo nta n'umwe ufite 500,000
ntago ntago ashobora kuyabika yabike kandi yayabonye afataga 500,000 akoye uwo munsi bakaraye baya nta muntu uje usavinga amafaranga atavunikiye dutege ntawe uzamenye yampe ndebe ko ntare save ntago ya savinga yampe ndebe kuyagwa kangaye sinyereka yo savinga na numukobwa na bakobwa babona babashiriya abashobora baba abasheri ati jana nawe ntukamvangire mu kiganiro n'abasheri hehe ko ari aba sponsors babita aba sponsors sorry sometimes nagomba nzimvugo zigeze oya babita aba sponsors kwagiye nkaba bakobwa basigaye bafite aba sponsors sponsors genda umutunguru mubaze ikibanza genda umutunguru mubaze miliyoni genda umutunguru mubaze 500,000 tekereka itagura wiki nta muntu uje ubasha gusavinga amafaranga atavunikiye ariko iyo wasiraguriye inzu ukavuga uti ngiye kuranguza igihumbi nzunguka bitatu wallahi nzabika igihumbi ubutahasinzabeho nabe ariko iyo utayavunikiye wayibye uvuga uti uyu munsi nibye sabe ejo nzibacita hari icyo se uyu munsi nibye tijara ejo nziba aniseti hari ikibazo se kuko uhora na strategy yo kwiba ntabwo ushobora kuzigama amafaranga utavunikiye uhamwa muyababaje rero mwamubarenganyije ikizakwereka umuntu w'umugizi wa nabirero muri societe ni ibi ngibi tijara amaze kuvuga umuntu ahora yambaye neza arya neza sibyo abayeho neza mu nzu nziza reka nkwereke urugero duhere kuri aba bajene bacu reba uburyo kibirirwana na shema sibyo kubera mu gitondo umutwe wa mbere akaza akagenda wa kabiri akaza ati yarakaza akamutisha umutwe ngo mfotora kandi uyitumereza kwa gatanu gahita umbwira uti dufite ubukwe kwa gatandatu akarara ashaka ibikoresho ku cyumweru akaditinga ibiganiro byose akabiguha akagira gute umwana akibonera tipe umwana ntumva ukuntu yarimo aravunika banza ubyumve umwana aba arimo arataha wa muhembye sambe bakamwambura utwe yakoreye kose ni gute utasaba basi ngo bajye banabarasa gute umwana hano hanze arimo aravunika ari umwe arimo aravunikira umwana wundi utigeze avunika uri kwibaza kwirwana na Faride hari yagerekeye baskin muri chic yumiwe ategeje abakiriya ntibaje yagira icyo yibonera bamuteye ibyuma umwana w'umukobwa arajya kwiga kwikorera muri sala kugira ngo atazirirwa mu rugo akagira wa yandavuraho nitwe twiga tubatoza gukora avuye gukora yize guca inzara nibyo asigaye akora muri salo runaka hari Nyamirambo aroza abantu mu mutwe arabona tipe umuhaye igihumbi umuhaye ibiri akavuga ati buze atahana 10 wenda mama wanjye nawe niba ari umurwayi uri mu rugo ntahane n'imbuto muhe arimo aramanuka mukayira agiye kugera iwabo umuntu araje amwambuye isakoshi na telefone uwo muntu wamusabira umugisha ku Mana hari umwana w'umukobwa hari umwana w'umuhungu umwe uri kuvunika avunikira umuryango kumba arimo aravunikira ibisambo ese udukomeza uvunikira ibisambo sabe cyangwa bahibanga ukuntu bazajya bavumbura abantu babajura n'indaya none se ngiye iryo banga narizi iryo banga naryo mfite kuko barihishira none se bari abana banyeretse eri yanyeretse ejo bari abari duhurira mu muhanda nari kubajya ko yabajura ngira ngo yabazaniye tijara abwira ngo tijara bari rese ko muzuye kuri TikTok zanjye bakabuze kuri Instagram zanjye ntabwo yabanzaniye urumva ntabwo bari abana babonye hari umuntu udafite ikintu akora mubona muri karitsiye buri munsi arasa neza arya neza arasa ba mudugudu nabo batangira babitugiremo batangira amenya bati tijara harimo iwe hata abantu bangaye runaka shina nakora iki titi ukakivivura fa dakora iki ukakivivura byose kandi biyo kutubeshya ngo bagiye muri birako ko babuze icyo bakora niba warabuze icyo ukora reka cece kamare nkubwire nawe cece cece kasabe niba wapamagaye niba wabuze icyo ukora reka tubyumve ko wawukibuze hari umuntu uyu munsi nonaha ucomoye 200,000 utahanye 400 yawe wibye ibihumbi wahise ubijyana downtown ukajya kubishora ukavuga uti mani icyaha ntagikoze ko ntari ifite igishoro uzambabare cyangwa ukavuga uti yaya ndajya kuyatanga mu isadaka kutabiretse kuko wacomoye igishoro inshuro zirenze miliyoni wari igishoro inshuro ngo ntacyo ufite ukora iyo ni ingeso ntabwo wabuze icyo ukora ngo wagiye kwiba no oya harimo abakanishi b'abahanga cyane wumvise ukuntu bibaga imodoka harimo amazi kogosha bien wabibonye oya barabakanishi babahanga cyane kuko tija nk'iyi modoka wakubwira ngo nyereka hano ari sensa za essence wowe abwira ati umunsi wose ngo uhaye iyo chance nubona ahantu ziri nushaka ufate gugu nta wundi muntu waruraza kubinyereka ufate umunsi wose cyangwa iminsi ibiri nuzinyereka ndaguha miliyoni y'amanyarwanda witahire ayo ngayo wahita uyahomba sibyo cyane rwose bo rero baraza kugiparika umunota umwe winje muri supermarket sensa bagahita bazikuraho
baza ahantu ziri waza ukatsa bikanga byarangira gatakugira ariko boss ugize ikibazo ati ati imodoka yanze kwa kawana reka nkwakirize tureba tabugira ati wagize ikibazo kiniki ati se bigende gute wende ugahita uhamagara umukanisha wa kafote ato aba nabajura reka nihamagara umukanisha wanje umukanisha ndakaza bakareba ati ni ikibazo cyasenze atabugira boss nabikubwiye zigura ngahe 300 ebyiri 600 yamaye peta kavuga ariko giye wenza hano twazikura kuri make angahe ati sisa kabisa thanks oya ati 400 ati ntaribi bakagurishiza zawe bakanazi gufungira banarangiza ugakijya muri supermarket ngo giye kugufata ibintu warumaze kugura wabishyira mu modoka bakatsi modoka yawe bakagenda kandi wanabishye Niba mvumbwiye ngo bana bana bari ba filime nyinshi. Sinzi rero ikintu kiri bukorwe kuri generation dufite hano mu Rwanda uyu munsi kuko iri kugana ahantu habi iri kugana muri bya bihugu. Kugana muri ya miji ari imyaka twabayemo twumva umuntu adashobora kugenda Nairobi yambaye ishenete yambaye isaha. Kubera abagangsta babagamo muri Nairobi njyewe nigeze kujya Nairobi muri 2007 cyangwa Dar es Salaam sinibuka. Umutaxi meno warontwaye arambwiye ati singutwara wambaye iyo saha kuko baradukurikira nayo cyose hanze za cyane cyo gihe urumva rero ni imiji ya kera tuzi twese twumva byoroshye iyi ngi duturanye yibabwiye ngo zaka ayo ngabwo Kampala aba bajura ngo nayo ni Rwanda na Kigali ni hiri kugana niyo dufite abana imyaka 18 bashobora kuba biba kuri biriya level azagera kuri 25 yibabinganiye cyakiri kucyumva none ikindi namakonte yacu nta sécurité agifite wabonye abantu basigaye biba bagira ba hacking amabanki y'abantu bagatwara amafaranga barabikora cyane ibyo ngibyo nibibanzereka reba icyangombwa cyawe no rugero ugifitanye n'umugabo wawe sibyo umuntu ashaka kuba agifite akajya kwa notere gukora mitasiyo bigakunda kubera iki basaba iki indangamuntu notere basaba indangamuntu iri sufi uko yiba kopi y'indangamuntu yawe niyo umugabo wawe mitasika atese ibyo birashoboka cyane urumva rero Rwanda Kigali abajene cyawe baraje koreye mitasika cyanditse kundi urumva level ubujura bugezeho rero ni level ya buri munyarwanda wese kuvuga ngo iki kibazo kirandeba usatugiye kugira muri ya miji izayifunga tuzisa 12 twese tugatatwa kwikunya kindi noneho giteye nke cyashako dusorezaho kanyandi kwa muganga nanyagiye kwa muganga w'amaso umuntu aranyandika yambwira ati mbabarira umpe nimero z'umuganga uyu n'uyu uvura abantu ngo niba muri Tanzania ngariko mu Rwanda ngo avura ngo gukoza ikiganza gusa mu isegonda rimwe ukabura kizuga ahita witahira ndabwira ntiye ati se rimwe mutambukije ku isimbi ndabwira nti kandi uratuma nk'ubroga arambwira ati ntabwo ari broga mbabarira ati ari umushaka muganga egwana ta umuntu urwaye ararembye nka kuri uyu mwira utima mararembye nka tambwira nti zana amafaranga nkwerekana tujya kuvuza ati kandi aragukoraho rimwe gusa uhite witahira nangahe se eshanu abantu babarya amafaranga abantu urirwo ubona ubirwo bavuga ngo nabaganga ni cyane nabo yabereka nabo babarimo uza abantu bari muri diaspora n'urugero babuza abagabo cyangwa babuza abagore bari yabo ntago na abangabo kubafunga nuko babonera kuberako nta muti aba yaguteka meme ngiye wakambwira ntabwo ari ubushukanyi umuntu usacika umuntu mukuru abangaba ni ukubarenga dusubize amaso inyuma ngewe ndi kwemeranya nabo yuko bakabanje ahubwo bagafata abo bantu bakabavuza mu bwonko abayatanga uza abanyarwanda batanga amafaranga hano n'abasazi mbivugira ku isimbi n'abarwayi ngo umuntu yakwemereye miliyoni eshanu ngo muhimwe ngo yegora miliyoni ngo njyana guha miliyoni eshanu cyangwa se ngo njyana ngo kwa kanaka ngo aramvura ibi ngo aramfashe ibi ngo ndabona umugabo ye ibyo ngibyo byo ni ubujiji ngo aguhe igiti bariya abantu babarenganyije ntago biriya bintu njye navuga ngo ngiye kubihanira umuntu nabanza nkabo babwira nti mbatije umurindi mugende muyarije nabatize umurindi uzi impamvu ntabwo ariko igihugu gikora ariko ngiye ku muntu niko nabigenza bano bantu bayatanga nibo ngiye kuveba ba mbere ni gute umuntu ashobora ku umuntu imana yaremye niho hahandi havamo hatandukanira wenda n'ukwemera
cyane kwacu ntago nge ukwemera kwanje kunyemerera ibyo bintu ko nange ntacyo warya ngiye kumbwira ngo ndaza kwa kana kugira ngo mpumugabo ntago nge ibyo ngibikwemera kwanje nta muntu utanga waguha igiti nta nutanga ubushobozi nta nutanga igishoro nta nutanga imari icyo giti nta gihari igiti cyawe ndagifite wabwire mbabwire ibanga ryacyo ubona amafaranga agahita agenda nyuma na kivura inyatsi ndagifite bambwire mbabwire ibanga ryacyo ni igiti gitanga umugabo ndagifite ni igiti gitanga amahoro ngewe ndagifite ahubwo ngiye muzanshaka gitanga umugabo ndagifite gitanga amahoro ni gitanga umunezero ndagifite abapfumu wapi ngiye bane banshake mbabwire icyo giti uza amafaranga warya ni banshake none ndiye karo nkibahere ku nkibahere ubuntu cyangwa uza tuzi bafora nyivuge nyamuneka ribu ntago ndumufatanya cyara nyivuge bureka nkubwire tija bitari brag uzi kubivuze gutya ndavuze ngo icyo giti ndagifite n'uwo muti ndamufite n'uwo muganga ndamufite nge ni banshake umva nyine ikintu bigenda n'Imana yonyine yonyine byuka saa 9 z'ijoro bigira akamenyero ariko usengwe ingingo Imana icyo gituza ni Imana yonyine yigira akamenyo ko guhora ushyize umutwe hasi gira akamenyo ko kutayibangikanya gira akamenyo ko kuvuga ngo ngiye kuba inshuti n'Imana ariko ngiye mwega mu buzima twanyuzemo twabukuyemo nibyo biti se iyo nza kuba mfite ukwemera guki ngende mba ndi ku rugo rutonde rw'abari wa mafaranga kuko ari ubuzima bwangu ukabona ko wararuzwa ubuzima bwangu icyo kandagiye kikanga wamugani cyose kikanga ariko byuka saa 8 z'ijoro ubigira akamenyero ubuzima bwawe gas wiganirire n'Imana ariko igiti kiri hariko uzuramutse ubigize brag kuma umuganga ukomeye ku isi Imana ninde ni wuhe nimuze mu munyereke bariya rero nizo njiji za mbere nta nubwo ngiye bari nabaveba ntazagira umuntu kubeshya mu kwemera kwa ufite ubucuti bwa ufitanye n'Imana kora ibintu bitatu senga cyane ubwire Imana ibyawe tanga uzabe nyiri kigunu nutanga uzabona nutanga uzahabwa Imana ikunda abantu batanga sadaka uzo gacuye gatubutangira sadaka kuko twige mu kwemera kwacu abwira ati n'umurwayi wawe mutangire sadaka ubuzima bwa urimo butangire nubwo waba uri umukene tanga sadaka kugira ngo ukire umva ndasenga Imana uzasenge ukore nta kindi niryo banga kora tanga sadaka shimira Imana ni Imana niguha igiceri cy'ifaranga yishimira abone cya kabiri kuko angaha hari abantu bagaya bakumva yuko Imana ntacyo yakoze agabura veba Imana imabasigiza kongera ryari ariko kano kantu umugakate babanze bampa amafaranga mbabwira umuganga neza baze banshake reka dushimire TK mu byukuri banyarwanda abanyarwanda kazi hari benshi giye banyandikira ngo none se ngo dufite ngo urumva abantu mu juru ngo wadutwaye ibintu ngo ibiki n'ibiki ngo wampaye nimero runaka ngo akamugarura wa muntu we wagiye kuri ribu wagiye kuri ribu koko ngo urumva ngo hari umuntu abantu bagiye kuri ribu ngo kuri ribu ngo babatwaye ngo amafaranga ngo bashaka abagabo ngo akajya kuri ribu naye kakira icyo kirego ribu kacyakira nacyaha kirimo wajya gahe nacyaha kirimo buriya ntabwo buriya bari abantu hari umuntu ngo nabanye kuri YouTube ngo avuga ko ngo atanga ubushobozi ngo urumva ngo ibigeze ngo wambaye ari kwa nimero yose simbireba ndabisimbuka sinanabyitayeho ngiye se simuramura n'abantu zeno muhanda agahagarara uteka mutwe uzi message nakira z'abanyandikiye ko bandote ibi ngibi ngo ariko nuncaka ndaguhanurira iki ubonye umuntu wandote ngo ngiye gupfa kandi zatujya muri nyabara izo message uzi message bangize ba babarira banyarwanda kazi mucane ku maso ubuzima buragoye amafaranga yarabuze umuntu yigushuka ngo urumva ngo ngewe ngo nabonye kuri YouTube ngo ari ikiganiro cyakozwe ngo umuntu ngo avuga nge ma ibi bintu birambabaza ngo wambare uri kwa muntu ngo ko nshaka ko ngo ampakazi uwo muntu atanga akazi koko icyo bo barakenye babo nta muntu umwe ufite akazi akazi akabara gakura he yagiye kukubwira ngo atanga abagabo uzi bashiki bafite bagumiwe ese yagiye kukubwira ngo ngewe naguha amari we gukora ibi ngibi we ko ari kugenza amaguru naguha igitaba nawe bose bakajya muri Canada we ko atarajyayo yego ntabwo hakunda oya ngewe nzigumanira no Imana yonyine nzagumana nayo ngiye kiri umutwe wanjye hasi agahinda nikaza mbane nako ibyishimo ni byiza mbane nayo buri kimwe cyose mbane n'Imana yanjye ako ntazajya umuntu kubeshya ngo abangaba bose uri kujya kurega ngo nige kwa kana kamuha amafaranga ngo ankorere ibi ngibi nakabanje kuvura abo ngabo kwanza mu mutwe nkabakorogoshura mu mutwe kwanza abaze bari nkabafungura bakomeza bakayarya yaza bashirana bakabareka ahubwo twe twite kuri aba bana bato bari kwiba
tubiteho tubatekereze babajura b'imyaka 20 18 cyangwa abari ku cyangwa bambaye Air Force nk'iriya ya Reka dushimire Tijara, reka dushimire ari igikiganiro, ariko ibintu ntago twe kubiseka tukiye kubikoramo isomo, tukamenya yuko urubyiruko ari rwo mbaraga z'igihugu, nirwo nirwo Rwanda rwejo, nibwo bakwirakwira ikiganiro ndakubaza ni urwanda rufite urubyiruko ubundi. Kakanya tuvuze ngo turebe umuntu abajane 10 generation y'uyu munsi, guhera kuri 2025 kuri 35 cyangwa se 2020 kuri 30. Uyu munsi waba the hero of the country. Kwamubona singabariya bose uzuye muri libo biradusaba iki se ntabo ntabaje na Tija reka ngushimire nyagasana kugirire neza uzakomeze wigishe ntagucika intege sibyo ntago nzacika intege eh wakoze cyane simbi.